Bajye. Ready? Action. Nitwa Kimenyi Tito and I'm a content creator. Mostly nkorera kuri TikTok ariko no kuri YouTube, Instagram hose naho nkoraho. Nyuma y'ibyo byose nkandi n'umunyeshuri. Mostly natangiye kuri TikTok muri 2020 ndumva aribwo abantu benshi twamenye nuze yo gukoresha urubuga rwa TikTok. Ariko ntago aribwo nahise mba viral ni muri 2021 I guess. Aho ngaho twakoraga video za zindi zisanzwe, so natekereje kuzana something unique. Iki kintu ntago gisanzwe kiba hano, ni ibintu nyine bidasanzwe bibaho, so nkora video ya mbere muri ubwo buryo mbona ibaye viral. Nibwo natangiye nyine kumenyekana gake gake, nkakomeza nkora nongera creativity ibintu byinshi bitandukanye. Till today, no matter what you are going through, no matter what the circumstance is. Bo video nakoze idasanzwe yatumye menyekana, ndumva ni video nari ndi gutanga amanota ngo ku banyeshuri, so there was abari batsinze nkabahereza neza, noneho abagize amanota make ya nkabibajugunyira nyine mbabwira ukuntu nabi. Bo ikintu nakoraga gitandukanye ni ukongera creativity, nkanahindura content. Nkavuga ati uyu munsi nimba nzanye characters y'abarimu, ejo ndazana characters y'abanyeshuri. Mvuga ati ngenda nyine mpindura akantu kugira ngo balancinge bitarambira n'abantu. Inyungu maze gukura mu gukoresha TikTok ni nyinshi, kuko hari ama brands akomeye tugenda dukorana, hakaba hari na communication, kumenyana n'abandi bantu, nkamenya aho bigeze, aho twe turi n'ibyo nshaka kugeraho byose. Ukuntu mbyaza amafaranga imbuga nkoranyambaga ni ukuzikoresha, gupostinga cyane, gutekereza nyine ikintu uyu munsi, tuvuge nimba nakoze ikintu uyu munsi, ejo ngomba gukora ikindi kintu gitandukanye kugira ngo aba viewers babe bishimiye ibyo mba, nanjye mbe nishimiye aho ndi kugera. Bafata muri wide gino ngiye kwibafata mu kawaidi keza kabisa. Ngiye kintu imbuga nkoranyambaga zimfasha nkuraho amafaranga, kandi ayo mafaranga nkuraho niyo amfasha kuyakoresha mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Ni ukuvuga ko umuntu ashobora gukoresha imbuga nkoranyambaga nta kindi kintu akora akaba yakoramo amafaranga. Nteranyije neza nk'amafaranga nshobora kuba nkura ku mbuga nkoranyambaga, iyo byagenze neza bari hagati ya 600 na 700 ku kwezi.
imbogamizi akenshi usanga hari nka barriers umuntu ahura nazo wenda ukavuga ati nimba ncanga ngo gukora content runaka ni nta bikoresho bihagije biwenda bihari kugira ngo mbone perfect thing that I want. Ubu ngubu mfite noze ca kuri YouTube ni koko na gogo ndumva ariyo yonyine ubu ngubu biri gucaho abantu dukorana ikintu babyungukiraho mbo koko na gogo firstly ni platform umuntu azamo akisanzuriraho give you a choice ugakora ibyo ushaka wumva ko uri perfect kandi uri sure yuko abandi bantu babibona babigukundira cyangwa se bakishimira ibyo ukora ikindi harimo na ntago payment iraba hejuru ariko usanga most time biri fair. Mu minsi iri imbere ndifuza ko mwansanga kuri level irenze iyo mwansanzeho ni ukuvuga ndifuza yuko hari ikintu nahindura hari impact nk'uko wenda hari impact nakoze kuri TikTok hari n'indi impact wenda nshaka gukora no kuri YouTube cyangwa ku zindi mbuga nkoranyambaga mbo ubutumwa naho urubyiruko ku bijyanye no gukoresha imbuga nkoranyambaga mbo icya mbere social media ifite positive side na negative side so most time no gufocusinga kuri positive side kuko akenshi niyo y'ingenzi so nje ntago nakubwira ngo uze ngo kuri social media uje gukorera ngo amafaranga aricyo kintu kikuzanye kuko akenshi ushobora no kuza gutyo ntuyabone tu ariko most time nimbuje kuri social media ufite ikikuzanye sava wabikora kandi ntugacike intege.